Je suis née comme les autres, dans la ville de Butare, dans le sud du Rwanda. Je viens d'une famille de 7 enfants. Jusqu'à l'âge de 15 ans, j'ai vécu une enfance normale. La mort prématurée de mon père a mis un terme à cette enfance tranquille. C'est pour dire comme la vie n'a pas été facile, voire même dure. Cette vie, pourtant, je la portais aussi en moi, héritier de l'histoire de mes parents, des massacres de Tutsis des années 1959, 62, 73. Depuis 1959, mes parents vivaient dans la peur d'être éliminés tout le temps, parce qu'ils portaient la carte d'identité Tutsi. Moi, mes frères et mes sœurs, nous avons grandi avec cette peur. Petit, j'entendais les conversations de mon père et de ses amis autour d'un verre à la maison. Ils racontaient leurs histoires de cachette, leur histoire de fuite, les Hutus extrémistes qui les chassaient loin de leurs biens. Aujourd'hui seulement, même si j'avais l'écho de ces histoires en moi, je comprends leur souffrance. Aujourd'hui seulement, je partage la souffrance de ma mère. Mais aujourd'hui pourtant, elle vit seule. Moi et mon frère qui avons survécu au génocide, nous avons fondé nos foyers très loin d'elle. C'est dur pour elle et pour nous. Nous sommes les survivants de la famille Ngarambe, les survivants du génocide des Tutsis de 1994. Une formule qui est rentrée dans l'histoire, le tout dernier génocide du XXe siècle. Ça, ce sont les premiers mots que j'ai reçus de Aimable par écrit sur son histoire. C'est la première fois que Aimable écrivait, introduisait son histoire et qu'il tentait de la transmettre à quelqu'un de cette manière-là. Mais Aimable était un rescapé pour moi. Et ça s'arrêtait là bizarrement. Et quand on a décidé de parler de sa vie, de son enfance, je pense que c'était ce qu'il y avait de mieux à faire, dans le sens où ça m'a révélé tout un pan de la vie d'Aimable qui pour moi était insoupçonnable. Ça m'a révélé aussi toute une réalité du Rwanda pré-génocide dont je n'avais jamais entendu parler en fait, puisque j'avais beaucoup lu sur le Rwanda, j'avais lu des ouvrages politiques, des analyses historiques, des ouvrages journalistiques, mais jamais des récits de vie qui allaient dans le détail, qui allaient dans l'intime, qui allaient dans le familier, dans le chaleureux. Et pour moi, c'était tout à fait surprenant. Une chose qui était très importante, et qui, moi, m'a beaucoup aidée, c'était, pour comprendre l'histoire d'Aimable, et dont, bizarrement, j'avais pas encore conscience, c'était ce qu'était Aimable aujourd'hui, et ce que lui vivait, qui est évidemment à milieu de ce que moi, je connais, puisque je suis dans mon pays, ma vie n'a pas été coupée par rien, j'ai ma famille, je suis ici, dans mon pays, en Belgique. Et Aimable, il a dû fuir son pays, il a dû vivre très loin du reste de sa famille. Et il a reconstruit quelque chose ici. Il continue à avoir des racines là-bas. Et pourtant, ici, c'est un étranger. Et quand il retourne à Ngoma, à Butare, dans les lieux de son enfance, au Rwanda en général, c'est des lieux qu'il connaît, mais les gens ne le reconnaissent plus. C'est le Rwanda qui a changé. Et alors, Aimable, c'est un étranger ici et c'est un étranger là-bas aussi. Et puis en même temps, pour lui, la Belgique, c'est son pays, et puis le Rwanda, ce sont ses racines, et c'est encore son pays. Alors, moi, j'avais jamais pris conscience de cette identité qui est très complexe, en fait.
uru rugo nirwo nari ndimwo jenoside yakorewe abatutsi itangira mu kwezi kwa kane muri 1994. Nari ntuye ahangaha na mumuna wanjye ari mu biruhuko, niko ibintu byose byatangiye turi, hanyuma tuza kuhava mu nyuma y'icyumweru. Abazungu bari bahabaga bamaze kugenda badusize, nibwo nagiye ruguru hariya muri ambasade ya Tanzania kwihishayo. Ariko icyo gihe twari tuvuye hano muri ino nzu y'Abadage ya ambasaderi, no twamaze ikindi cyumweru, no tujya hari hakurya aho mubona akamoto gaturutse, niho twihisha muri ambasade ya Tanzania. Uyu mugabo niwe twari twihishanye, twa Yosefu. Yewe we Niko uracyari mwana? Uraho? Yewe we Erezeyo ubu rero ndimo iyi filime ni filime y'ubuzima bwacu twaciyemo muri cya gihe. Ndimo nderekana ahantu hose nagiye nca aho jenoside yatangiye. Uyu mugabo twari kumwe bitangira, twarababaranye twarababaranye kugeza none ngize Imana ndahamusanze. Ntabwo nenzi ko turi buhure. Yakoze ibitangaza cyakora ibitangaza kubona duhura tongeye kubonana, ntabwo byumvikana. Uyu muhanda wari ibibazo, ari ibibazo bashije gahungu kagastori kazamutse epfo kaza kwisha muri ambasade Tanzania. Atumiza babaje pe bo kuri Beneri, baramumanura tureba ndi hari muze muri Senyenge, bamara bageze hari hakurya ku Gasima hariya mu modoka igeze hari aho ngo modoka igeze hakurya c'est Paul, bamushyize hasi bamukubita amasasa abiri mu roho. Reba twongeye kubonana Jeff. Niko Imana ikora ibitangaza byo kwe. Imana ikora ibitangaza. Ntabwo twagomba gushira twese. Ntabwo bazana yapfana yimenye. Uze kunsubiriza umuryango. Ndabasuhuza kabisa. Ndibuze nza Imabure bundi ahita abwira Makiba. Kuko Imabure agihari. OK. C'est étonnant comme le silence pendant les pogroms. Quand le génocide démarre, les diplomates, les coopérants, les étrangers qui étaient respectés, qui étaient protégés, sont évacués par les armées belges et françaises. Ceux qui partent, ils préfèrent avoir des chiens dans les bras que de prendre un bébé Tutsi qu'ils laissent à la merci des tueurs. Nageze kuri ambasade ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane. Itariki ntashobora kwibagirwa kuko nahageze bigoranye, ariko mu kuhagera narahagusanze. Je pense na murumuna wawe ntabwo nari mbazi, ariko maze iminsi 2 turamenyana, turaganira, tuvuga ku byerekeye ibibazo biri mu gihugu, tugerageza gushaka kuva muri Kigali. Ngira ngo uwo munsi urawibuka. Icyo gihe icyo nzi nibuka, kubera ko nabashaka kuganira cyane na murumuna wawe, naramubaje nti mufite ibyangombwa. Icyo gihe ikintu yarambwiye ati hari igipapuro ambasade cyangwa se ambasaderi yaduhaye cyo kugira ngo tubashe kugenda n'Abatanzania. Ko icyo gihe ngewe nafite igipapuro cy'Abatanzania, umuntu w'inshuti yanjye yari yanyandikiye, ariko cyagaragaraga ko ari igipapuro mbese kitari cyo. Ndamubwira nti sawa, nta kibazo. Tugeze Nyabarongo nibwo twahasanze bariyeri y'abajepe, nimba ubyibuka, nibo bacungaga hariya kuri Nyabarongo. Kuko twarahageze umujepe
aravuga ati iyi kamyo irimo inyenzi sinshobora kuyireka ngo itambuke. Ubwo nibwo twongeye ikamyo barayikatisha dusubira i Kigali. Nyuma yaho rero nibwo twamaze noneho ukwezi kose muri ambasade. Turara hanze, imvura itunyagira, amasasa duca hejuru. Twinjira mu mwanya twabaga munsi y'akazu k'imbwa harya urabona umuryango winjiraga muri ambasade ndabona hejuru gutya. Ujya munsi harimo urahibuka, sinzi niba wibuka twebwe kuko twagezemo bwa mbere. Noneho umuzamu waho adushakira ahantu twihisha. Mbere twari mu kirongozi cya cave ya ambasade, nyuma abantu bamaze ari benshi adushyira aho ngaho munsi ya escalier. Ndahabona kari akazu k'imbwa niho twararagira n'umuntu wanjye. Ku manywa nyine twirirwaga tuganira hariya muri ka, ariko twajya kuryama nihara twayaga cyangwa hakubita ikintu tukaba twinjiyemo hariya. Ubwo rero urumva ukwezi twamaze muri ambasade ntabwo umuntu yabivuga ibyahitise ngo tubirangize kubera ko habaye n'ikintu cyo gushaka kutwevakiwa n'Ababiligi. Nyuma biza gupfa, ibyo nta wabitindaho, ntabwo tuzi impamvu byapfuye. Noneho nimba wibuka neza umunsi noneho duhaguruka hari ku itariki nanone 11 y'ukwezi kwa gatanu. Icyo gihe twahagurutse hari mu gitondo twerekeza i Bujumbura, ariko kubera ko ntabwo twari guca inzira ze ku Rusumo, hari imirwano ikomeye. Iyo tariki rero yo twahagurukiye i Kigali niyo tariki ntazibagirwa, kubera ko twahuye n'ibizazane umuntu adashobora gusobanura. Kubera ko nabwo twahuye na bariyeri utashobora kubara. Ariko noneho kubera ko ubwa mbere twari twashatse kugenda biranga, noneho bavuga ko tugomba guteranya amafaranga, nimba ubyibuka, kugira ngo bajye batanga kuri buri bariyeri. Batangiye gutanga amafaranga tukigera kuri rompwe hagiye imbere ya Etablissement Rwanda. Twagiye kugera kuri Nyabugogo nta faranga na rimwe basigaranye kubera ubwinshi bw'amabariyeri, kandi ariko barimo gushaka kugira ngo batujogoremo, ariko kubera ko bahitaga babaha amafaranga bakikaruna. Bariyeri ikomeye yari ku giti cy'inyoni. Noneho twageze ku giti cy'inyoni, nimba ubyibuka, ni naho wa mu Ethiopia yagiriye ibibazo byinshi cyane. Ibyo ntabwo nabyibukaga. Ntabwo wabyibukaga. Mu Ethiopia twageze kuri Nyabarongo afite akaradiyo yumviragaho amakuru. Nzi ko ako karadiyo ko ndakibuka. Urakibuka. Noneho intera hamwe iramubwira ati mpa ako karadiyo. Mu Ethiopia aravuga ati no, akaradiyo nakanjye sinshaka kukaguha. Bati manuka mu ikamyo. Mu Ethiopia aramanuka. Amaze kumanuka aramubwira ati ndashaka ako karadiyo. Mu Ethiopia ati singaguha. Utwo nuturumba nubashaka kumenya ntabwo natwibukaga. Noneho intera hamwe isubira inyuma irasharije igiye kumurasa. Kubera karadiyo igiye kumurasa, nimba wenda utabyibuka, umugore wo mu Ethiopia yamanutse mu ikamyo agwa hejuru y'intera hamwe, arayifata. Kubera ko yari igiye kumurasira umugabo. Urumva hari abantu burya bari intwari, kubera ko aramufata aramubwira ati ntushobora kundasira umugabo, akaradiyo nakacu ntabwo tukaguha. Noneho intera hamwe ibona ko hagiye kuba ikintu, bahita bahamagara donc umukuru wa bariyeri wari ushinzwe aho ngaho. Noneho chance yaje kuba buriya niba utabyibuka, umuntu wari ushinzwe iyo bariyeri, nimba ubyibuka neza, ni umusore wakoraga kursi y'amagare witwaga Masumbuko. Noneho chance iza kuba
yuko ubwo ngo Masumbuko yari mu ekipe yo kwa Mayaka. Noneho uriya musore Ibrahimu yakoraga kwa Mayaka. Noneho amubonye ahita avuga ati ni mwebwe. None Ibrahimu aramusobanurira niko Masumbuko ko ari we mukuru wa hariya asobanura interahamwe aravuga ati mo bareke abantu ndabazi amplisi n'abatanzania koko aramusobanurira nuko twagiye tugeze Nyabarongo burya kuva ku giti cy'inyoni kugera Nyabarongo nta yindi barriere yari ihari none ariko noneho tutaragera ku giti cy'inyoni hagati ya Nyabugogo no ku giti cy'inyoni twahuye n'amasasu menshi cyane nimba byibuka ku buryo hari amasasu yakubise no mu karisori agatobora twese turaryama noneho turagenda tugeze ubu tumaze kuva ku giti cy'inyoni turagenda nta barriere twahuye duhura na barriere noneho kuri Nyabarongo. Hano twahageze n'ikamyo tuvuye muri ambasade ya Tanzania hari barriere ikomeye cyane bageze ahangaha batuvanamo batuzana ahangaha kugira ngo baturasire hano namara kuturasira hano batujyane hariya muri mu mugezi wa Nyabarongo badutema abantu benshi niho baguye babata muri uriya mugezi kubera barriere yari ahangaha. Ubwo none kuva Nyabarongo twerekeza Igitarama ho barriere ntabwo zari nyinshi cyane ntabwo zari nyinshi kandi ntabwo zatugoye ariko n'amafaranga ya nyuma yagiye ariko noneho tuza kugorwa tugeze Igitarama noneho harya imbere ya prison. Tugeze hano Igitarama twari mu ikamyo iparitse hariya kuri biriya biti inyuma ya biriya biti bibiri noneho batuvanamo ngewe na murumuna wanjye n'abandi twari kumwe muri iyo kamyo baratuzana batwicaza hariya kuri kariya kantu. Bugi cyaje kuba rero cyazanye n'ibibazo hariya kuri hariya Igitarama ni wa mu shoferi w'iriya modoka ujya mu shoferi mwamuhaye ibyangombwa byanyu kugira ngo abishyira mu ikamyo imbere nimba byibuka yavuyemo aragenda abwira abasirikare ati hano rega ni inyenzi gusa zuzuye muri iyi kamyo. Wabonye ko abasirikare bahise basara noneho aravuga ati n'ikimenyimenyi reka mbere ukuntu hari inyenzi avanamo identite ya Aimable na murumuna we bari bamuhaye ngo abike mu ikamyo ahita aziha abasirikare harya niho habaye intandaro ariko burya buri kintu cyose bigendana n'Imana na chance z'umuntu n'umunsi w'umuntu utaragera no kuvuga burya batumanuye bazi ko bagomba kutwica noneho nimba ubyibuka bamaze kutuvana mu ikamyo yari ngewe nawe na murumuna wawe n'abandi basore ntibuka amazina barobanuyemo abantu bafite amasura mbese yenda gusa n'abatutsi barangije babonye ahantu badukize mu cyobo burya twari abantu 11 nimba twari 13 noneho nyiririya kamyo rero nyiririya kamyo n'umuntu w'umwarabu cyangwa umuhindi witwaga Charles wenda mwibuka ndamubona uramubona noneho hari menya ari umukwe we nawe uramwibuka witwaga Ali w'imisatsi gutya ariko wirabura ariko avanzemo n'abarabu none twageze hadi Igitarama Imana twagize noneho abona ko ikamyo bayifashe kandi bavanyemo abantu bagiye kubarasa noneho
ari uwo nguwo ari uwo nguwo nimba ari mukuru we nimba ari icyo bapana wari perezida wa MRND Igitaramo yari umuhindi ndibuka n'izina rye bamwitaga nimba ari Afsanjani nimba ari Afzari nimba ari Afzari umva ko n'abanyamahanga bari barabaye intera urumva uwo muhindi yitwaga Afzari aragenda aramubwira ati abantu bari mu ikamyo b'Abatanzania twari tuzanye hajya imbere ya prison babavanyemo bagiye kubica. Urumva burya abimubwiye we yahise akora intervention abwira abasirikare bo hejuru. Wabonye ko ako kanya haje umuriyetona ahita abwira abasirikare ati muhagarare. Mwibuka uwo muriyetona wiwe umuriyetona ku buryo n'ubu nibazaga impamvu uriya muriyetona atatumye batwicira hariya. Noneho burya yari yavuganye n'uriya muperezida w'interahamwe uwo muhindi witwaga Afzari bari Afzari ni muri ibyo menya aho byavuye. Noneho ngiye kubera ko narakurikiraga yaravuze ati aba mugiye kwica n'Abatanzania. Iryo jambo warabyumvishije none aravuga ati mugiye kwiteranya n'ibihugu byose atahubwo mwe murashaka kubarasira ku muhanda siko twari imbere ni ku muhanda neza wa kaburimbo imbere ya prison n'ubu ndahibuka gutyo iyo mpageze mpita mpabona hagati ya prison n'ikigo cy'abasirikare ku buryo n'ahantu nayo nicaye n'ahahoze ari prefecture y'Igitaramo ku buryo nimba ubyibuka narakubwiye ntimpamvu tugiye gupfa bagiye kuturasa urambwiye uti hangane icyo kintu ntabwo kinzakibagirwa. Noneho ako kanya uwo muriyetona ahitaza aravuga ati no mwe murarasira abantu ku muhanda isi yose ibareba. Nibwo ahita tuvana muri uwo mwobo. Niba ubyibuka uwo muriyetona yari muri minibus ya Irvan afata abasirikare babiri batujya imbere afata n'abandi babiri burira ikamyo. Ntabwo nzibagirwa ko aho hantu tuhavuye noneho nagiye nsezera isi nanjye nari nzi ko batujyanye ahantu wenda ho kwihisha kugira ngo baturase. Turagenda urabona twaragiye turagenda turenga hajya hafi yo mu by'Imana ahantu hameze nk'ahari ikibuga. Arangije ikamyo iparika mu muhanda aravuga ati buri muntu wese namanuke n'abana n'abagore bari batwite bose baramanuka adushyira ku murongo. None amaze kudushyira ku murongo ngiye numva ko nta kundi nyine ari ukudutwika kubera ko abasirikare n'ubundi bo bari bazi ko baje kwica. Ndabyibuka urabyibuka ikamyo iraza ihagarara hano aha hanyuma twebwe batuvanamo tujya hano tujya ku murongo badushyira ahangaha iruhande rw'umuhanda. Nibwo bagiye bafata umuntu umwe bakamuwaza ibyangombwa kugira ngo bice abantu bazi neza abaribo. Haza kuba ikibazo ariko turi ku murongo buri muntu akagenda amubaza icyangombwa. Ubwo wowe ukuntu waciyeho ufite ukuntu wisobanuye. Yewe nabanje naguciye mu ijambo nabanje kubwira umusirikare wagomba kuturasa uzi ko batubazaga ibyangombwa hari n'umusirikare nanone udushyira ku rundi ruhande. None ndamujyana ndamubwira nti rero njye najya nkwisabire undase mbigire vuba rwose. Atese ati urabona se urampikisa terebe ukuntu ngenza nkora mufuka harimo ibintu by'ipapuro ariko harimo n'utunoti nka tubiri. None umufata rya papuro na za noti byose mbishyiramo kugira ngo bive ko amafaranga menshi. Ndamupfumbatisha ati niyo saha yivanemo mvanamo isaha ndayimuha ati na rinete mvanamo rinete nazo ndazimuha ariko rwose umbabarire uri mu bite mu mutwe ku buryo mpfa ntababaye. Ati ntumura rwose ati ndari gukubita mu mutwe ati kuko na mama no yari umututsikazi ati ndabikorera icyo rwose najya nkubwira ukuntu utuntu twagiraga. None urumva
musirikare uwo muri leta tubazaga ibyangombwa urumva haje kuba ikibazo cy'amadantite yanyu ariko cyane cyane murumuna wawe kuko murumuna wawe igipapuro cye cyageze ubwo acyanga aramubwira ati wowe uri umunyarwanda twe bambwiye ko uri umunyarwanda wowe bugiye hariya mujyana uswa yamuhise amushyira muri rivani we ndabyibuka nimba ubyibuka ko noneho icyo gihe wowe uratambuka uragenda winjira mu ikamyo noneho mu bantu binjiye mu ikamyo inyuma ni ngewe kubera ko haje kuba ikibazo namugezeho arambwira ati ariko wowe nturi umutanzaniya ndamubwira mu by'ukuri ngende umutanzaniya ikintu gusa nta kubeshya data ni umutanzaniya ariko mama si umutanzaniya nguze igiswahili se njye igiswahili ndakizi ariko n'ikinyarwanda kizi kubera ko navukiye mu Rwanda noneho imbere yanjye hari umusore witwa Anasi amugezeho aramureba atari ko nawe uri umunyarwanda undi noneho akabyumva ariko kugira ngo ajijishe akajya amubwira mu giswahili noneho biba ngombwa ko mba umusemuzi ya carte noneho arayireba abandi mwese mwamaze kugenda arayireba arangije arambwira ati iyi carte ntabwo ari yo arambwira ati ariko bonne chance izina ry'Imana ko bugiye twahise twinjira mu ikamyo tuzi ko byarangiye murumuna wawe we bamujyanye nibwo twuriye ikamyo turagenda ubwo uko twagendaga turokoka byagendaga yewe ku giti cyanjye numvaga ntangiye kurambirwa kuko umuntu buri muntu wese yambwiraga genda kanaka kwice urapfira aha nkumva ntangiye kunanirwa kubaho twarinze tuhava tugenda nk'ibirometero 5 nta muntu n'umwe uravuga ndabyibuka abantu babona ko uribuka se n'umunange bamaze kumurekura ukuntu twakomye amashyi abantu bati ariko amashyi murekera baramurekuye noneho umwana no kurira ikamyo biramunanira ikintu cyari kigiye kumbabaza Asuma cyari kigiye kumbabaza ni ukubona ukuntu guhera ku itariki ya mbere jenoside itangira naruhanye n'uriya mwana nkagera mu itariki 11 z'ukwa gatanu nduhana nawe hanyuma bakamuntwarira hariya nari ndimo nibaza ukuntu dutandukanye na mumuna wanjye turakandagira ku buryo twinjiye neza i Butare bariyeri ya mbere nimba ubyibuka twinjira i Butare twahuye nawe harya winjira i Butare hamwe ko babita kuri nimba ari majerwa nimba kuri majerwa muri Rwabuye twageze twinjiye i Butare neza saa 12 zirimo kugera kasa nyuma saa 12 hari couvre-feu kwari couvre-feu noneho bariyeri yindi twahuye nayo ni harya kuri bisi kuri akoreye abaturage n'abapolisi ba commune voilà abapolisi bujye simbyibuka neza ko ndibuka ko yari y'abaturage ibyo ndabyibuka cyane kuko nari fite ikintu cy'ubwoba kuko rugeze wacu kandi atari hungiye mu by'ukuri nkavuga ntibyo ubwo twageze mu gicuku niduhita ndabangiza Imana ariko siko byagenze ubwo rero urumva uzi ko baraba bo kuri ibisi batubwira ati mugere mushaka ahantu muparika iki gikamyo batwohereza kuri prefecture ati kuko ntabwo mwongera kugenda ubwo nibwo twageze kuri prefecture uzi ko kuri prefecture hari na brigade y'abajandarume abajandarume babonye tuje n'ikamyo bwari maze kwira twese batuvana mu ikamyo twese harya rero harya nibwo ntazibagirwa na rimwe ibibazo byawe kubera ko twarahageze buri umujandarume areba icyangombwa cy'umuntu ku buryo ngenda nabyibuka yarambwiye ati we jya ku ruhande nta cyangombwa cyawe nshaka ndamubwira ko ngenda umutanzaniya ni umutanzaniya kabisa dore icyangombwa cyanjye ahantu hose naciye
ati we iyo nkovu kuko uzi ko nari nibo kuva amaraso ati iyo nkovu uransobanurira ibyo ari byo. Noneho mu gihe arimo kumbwira ngo uransobanurira ibyo ari byo nibwo bahise bagufata. Sinzi ukuntu byagenze, burya ntabwo nibuka neza ukuntu we bakubonye. hari umuntu wari umushoferi wo kwa Kanyabashi wari unzi, niwe wagiye abwira abajandarume ati uyu muhungu iwabo babamaze, ati ndamuzi. Njye burya nzi ko ari umujandarume wakumenye. hari umuntu waje arabibabwira, noneho bati bamaze ndoko ni nko yarantanze ati uyu ntaho yajya iwabo bose bashize. Bavuga n'iwanya hariho. Ako kanya ubwo nibwo bamfataga. Kuko burya kugufata kwawe wa mujandarume uranshyize ku ruhande yaranyibagiwe. bahise bamera noneho nk'intare n'abandi bajandarume bagomba kudukontorora baba barabiretse, noneho bajya gufata Aimable. Noneho mufata Aimable mbonye bagiye, nanjye nurira ikamyo ndagenda nicara mu ikamyo, ariko ntabwo twari kuryama, nta n'ubwo waryama. Ikibazo cyabaye rero ni ukuntu bagutwaye, noneho ukuntu watatse ijoro ryose burinda buke. Burya waratatse mu ikamyo, buri muntu wese akumva ko byarangiye. Njye nuko mperuka inkuru zawe tugusiga aho ngaho, ibyo byose byageze nko mu rukerera utakivuga, twumva ko byarangiye. Mu gitondo dufata inzira turagenda, burya twamanutse hariya kuri universite. Tugeze kuri universite kubera ko niho wa wundi wari perezida bagize perezida sindi ku bwabo, burya niho yari atuye. Dusanga hari bariyeri y'abajepe. Mu gitondo rwose dusanga abajepe baraye amaso atukura mbese. Noneho umujepe wahise yurira mu ikamyo, yahise avuga ati ni inyenzi. Akimanuka Ibrahim ahita amuha 10,000. Bariyeri ayivanaho yihuta cyane. Ni nawe watubwiye ati murarinda mugera ku Kanyaru nta yindi bariyeri muhuye nayo. Twagusize i Butare, nicyo kintu mu buzima bwanjye ntazibagirwa. Ijoro twagusizemo i Butare saa 10 z'ijoro watatse bwanyu, usa n'uvuza induru. Aho ngaho umutima wanjye wakiriye yuko upfuye. Nabo twari kumwe abantu 120 muri ya kamyo barabizi, numva ko upfuye. Noneho nsubiza amaso inyuma ntekereza uburyo wamfashe nk'umwana ukanyitangira mu bihe byose. Nicyo kinyo mpamvu nkubwira ko biri ku mutima wanjye cyane. Noneho tugeze i Butare malheureusement numva ko upfuye, ni nko kubura ababyeyi bwa kabiri. Nous sommes confrontés effectivement à un événement, à un moment important pour la fratrie. Le petit frère qui est conscient que son grand frère est parti, qu'il est parti, je dirais, celui qui était le dernier rempart après la disparition des parents. Le dernier rempart s'en va et lui se sent coupable de rester en vie, se sent coupable, se sent impuissant. Et il y a comme une note de culpabilité, mais c'est vrai qu'il dit qu'il faut, c'est la vie, il faut la continuer.
En même temps, le grand frère, à un moment, qui verra le petit frère éloigné, qui ne monte pas dans le camion, qui reste dans les bras des tueurs et qui se dit, j'étais avec lui, nous étions les deux survivants, c'était à moi à le défendre, mais je le laisse là. C'est pendant le génocide, je pense que ce sont ces moments dont a parlé un auteur juif qui parla de son père et dit, il ne nous a pas dit au revoir. Il est parti. Il n'est pas parti de lui-même, il a été amené. On ne l'a pas revu. Ce sont ces moments, effectivement, qui continuent à torturer les rescapés. Ndi Burundi natekereza ku buryo ngusize sinagusize numvaga ko wapfuye ntekereza ubuzima tugiye gutangira ntekereza ibyo tuvuyemo noneho umuntu aba ari umuntu kuki ntitanze ngo tupfane kuko n'ubundi twari twarahangayikanye ariko ubuzima burakumva ntangira ku gahinda kuko ari nacyo cyampushije kuko tugeze i Burundi baratubwiye bati abashaka gusigara i Bujumbura bahasigare abakomeza muri Tanzania bagende bankoze kuri liste yo kujya muri Tanzania kubera ko ryewe numvaga ntashobora no kongera gusigara mu gihugu nk'u Burundi nacyo kikirimo ibintu by'amoko. Un côté paradoxal, c'est le contraste, le contraire de ce qui se produit normalement quand on va chez soi, quand on va là où on habite, où on vit, où on est né, il y a une joie, il y a un sentiment de bien-être qu'on sent. Par contre, comme le vit aimable en s'approchant de Boutaré, sa ville natale, là où il est né, là où il a appris à marcher, à parler, là où il a eu des amis d'enfance, des adultes attentifs, la chaleur humaine. En se rapprochant de Boutaré, il est plutôt pris de frayeur, il est pris de panique, parce que aller là où on est connu pendant le génocide, c'est être condamné à mort. Au lieu d'entraide, au lieu de chaleur humaine, on s'attend à la trahison. Et effectivement, c'est ce qui est arrivé pour lui. Il a été trahi par celui qui l'a reconnu. C'est dans le même sens pour le frère, le petit frère qui décide de ne pas rester au Burundi parce qu'il peut être condamné à mort parce qu'il est né Tutsi et que de ce fait, il y a un certain danger en restant au Burundi. Abantu bajyaga bambwira ngo hari umwana wawe umwe wajyaga i Kigali ngo bamukubise ngo bamwishe ngo ari kuri burigade ubwo babimbwiraga ndaha mu rugo ari jyewe maze kwasigara cyane ni murekere byo. Une maman qui, du jour au lendemain, se retrouve seule, qui entend simplement dire tel fils, on sait
qu'il est arrivé à tel endroit et qu'il a été tué à tel endroit. Elle est là seule. Elle est là seule. Elle est, comment dirais-je, elle est sans ses enfants. Elle a perdu son mari. Elle est là, habitée par ce vide. Elle est là. Elle n'a plus à qui se confier. Et ce vide du génocide, c'est ce vide que nous a laissé le génocide. C'est ce départ précipité, sans maladie, sans se dire au revoir, sans comprendre pourquoi, sans voir la fin des massacres, de la barbarie. Ce monde où la parole, en fait, perd son sens, où tout ce qui est symbole de vie, d'amour, de continuité, où tout est rompu. Tout est rompu. C'est, je dirais, ce symbole qui lui reste, c'est la place des photos qui prennent la place de ses enfants, qui prennent la place de ces êtres chers, qui prennent la place de ceux qu'il a mis au monde, nourris au sein, soignés, entourés, aimés, dont elle est privée brusquement, sans avertissement et sans raison autre que la haine qui condamne à mort un enfant, simplement parce que son père, parce que sa mère était aussi. Garutse inyuma gato igihe mwansigaga hariya naraye ntaka ijoro ryose nk'uko wabivuze, ariko itaka ryanjye ntabwo nifuzaga gutaka, nifuzaga gupfa. Narababaye, ndababara. Uzi kubona ubu hano amaguru yanjye arapfumaguye, za bayonete na hano aha hose bafataga bayonete bya byuma byo mu mbunda bagashinga hano mu kibero bakazamura, bakongera bagashinga hano bakazamura, ariko bankubita icyo bafataga cyose barakubitaga. Ndi inkotanyi, nje kuneka, nibabwire aho najyaga, nibabwire ibihugu nagiyemo. Mbese narababaye ku buryo nifuje gupfa. Iyo kamyo rero abantu bayirimo hari abagumyemo bakomeza bigira muri Tanzania, twege twigira i Burundi. Ariko ku bwanjye nagiye i Burundi nzi ko wapfuye. Burya narakubonye, nta nubwo nibuka n'ahantu nakubonye, ngira ngo wenda n'undi muntu, wenda murumuna wawe cyangwa mukuru wawe Musa, ku buryo burya narakubonye ntinya no kukubaza ati none se ni Aimable cyangwa n'undi. Donc wabonye ko byabaye nko kubonekerwa. Donc rero urumva ntacyo umuntu yakongeraho uretse wenda nko gushimira Imana. Tuzasaba Imana, tunayisabe cyane, bya bintu ntibisongere no kuva uretse no mu Rwanda.
no mu bindi bihugu. urumva mwebwe mwageze i Burundi mu matariki Twageze i Burundi ku itariki 14 z'ukwa gatanu. Byewe jenoside nayibayemo kugera FPR ifata Kigali. Donc icyo gihe cyose nababaraga, navuye nihisha ingoma, mva ingoma njya ku Gikongoro muri za nterahamwe, mu Bafaransa banjyana imurambi hariya babiciye abantu. Nahabaye tutazi ko bahiciye, tuzi ko bahiciye abantu ariko tutazi ko babashyize munsi, bari babacukuriye ahantu babashyira hejuru, twabagendaga hejuru tutabizi. navuye ahangaha rero ngana hariya nihishe mu modoka, ndagenda ngera kuri kariya gasozi mubona kariho urwibutso rwa Murambi. Reka tujyeyo tuhasure, hano ahantu naho hari amateka yanjye. Ngewe mpari ntabwo hari hameze kuriya, hari hakiri habisi, tugenda hejuru y'imirambo y'abantu tutabizi. Nyuma nibwo twaje kumenya yuko abantu bahashyinguye ubu ngubu imibiri yabo twayigendagaho munsi. Abazungu b'Abafaransa aribo batujyanye hariya, tutazi ko bahiciye abantu kuri ako kageni, ariko warabibonaga ko hari amaraso ku nkuta. Nahamaze ibyumweru hafi 3 ntazi yuko hari abantu munsi aho babacukuriye aho ngaho twagendaga. Ubu ngiye rero kuhibuka, ngiye kugenda nsura abo bantu bahari, iyo mibiri nongere nibuke niho urugendo rwanjye rusa naho rwarangiriye mu Rwanda, kuko mpavuye nahise njya mu mahanga. Hano ibi byumba nibyo twararagamo, hano harimo n'amaraso aracyahari. Twararaga ahangaha, abandi bakarara hariya. Ahangaha ni ahantu hari byinshi, niho narangirije urugendo rwanjye, ntazi yuko hari n'imibiri ingana kuriya. Ni ibintu bikomeye cyane.
dans le cadre de leur mission humanitaire, mission que leur a confiée l'ONU, les militaires français se sont retrouvés à Morambi. Et quand ils sont arrivés à Morambi, ils ont vu un nombre impressionnant de cadavres de Tutsis laissés à l'abandon. Et dans leur souci de normaliser, banaliser, ramener à des moins que rien, aucun respect des morts. Et pourtant, c'est un geste inqualifiable. Ces cadavres, ils les ont jetés dans un trou et au-dessus d'eux, ils ont mis la terre. Et au-dessus d'eux, ils ont aménagé des terrains de jeu, des terrains de football, des terrains de basket, pour y jouer, pour se distraire. C'est une négation de l'humanité, de tous ces Tutsis massacrés par les génocidaires. Et pour compléter cet acte ignoble, les soldats français ont traité ces cadavres comme si ce n'étaient pas des humains. uyu nguyu ni Aimable niwe twasigaranye. Uyu ni Jean de Dieu nanone niwe twasigaranye abana babiri. Uyu ni umwuzukuru wanjye witwa Revisi nawe Jean de Dieu. Uyu ni Revina nawe ni umwuzukuru wanjye. Uyu ni Ngarambe ni papa wabo. Uyu ni Mwiriza nawe afite ifoto ye. Uyu ni Derikuru nawe afite ifoto ye. Uyu ni Ramazani nawe afite ifoto ye. Uyu ni Umwiriza namuvuze. Uyu ni Korode afite ifoto ye. Uyu ni Karato nawe afite ifoto ye. mva i Murambi njyanwa n'ikimodoka cyangwa kijyanye abapadiri igoma mva igoma ngiye Bukavu ngiye Bukavu n'indege yitwa Puma y'abafaransa njyana n'abo bapadiri mbabwira nti dore uko meze mumbabarire mumfashe mumvana aha njye kwivuza. Bangeza Igoma banjyana Nairobi. Ngeze Nairobi nawe n'umwana umusore witwa Martin Bimenyimana uko Bimenyimana hariya Kigali ambona i Nairobi turahura gutya ahantu hafi ya center i Nairobi. Avuze induru ati wowe uri umuzimu nkuko byakubayeho. Ati naguhiciyeho bagiye kukwica turi mu modoka duhunga nubika umutwe ngo ntakubona aho bakuratse doko yatubonye hahandi igitaramo. Ati ugeze hano ntigewe ndamwibwira. Ati ugeze Imana rero nanjye ngeze Imana kubona nzaho umumuna wawe ari. Nubwo ampaye adresse ye muri Tanzania ndamushakisha ndamubona turahura umunange nawe aravuga ati narinzi ko wapfuye. Nuko ubuzima burongera buratangira
ngaruka mu rwanda nsanga ngira imana nsanga umukecuru wanjye aracyariho nawe. C'était presque une séance de psy en fait, c'était bizarre. Mais parce qu'on a pris le temps de parler calmement, sans se presser, avec du temps pour exprimer chaque idée, il est ressorti chez Aimable des petites expressions toutes simples qui étaient extrêmement révélatrices en fait ou en tout cas moi qui me parlaient, qui m'ont touché à ce moment-là et qui étaient révélatrices de ce qu'il avait pu vivre. Je me souviens que quand on a eu terminé un premier enregistrement sur les 3 mois de génocide, où on était resté assez factuel, où il m'a raconté de manière très linéaire tout ce qu'il avait vécu pendant le génocide. On souhaitait ensuite revenir sur cet enregistrement et rentrer un peu rentrer dans les faits de manière un peu plus détaillée. Il a terminé en disant tu sais Florence, après avoir vécu tout ça, je me suis sentie fatiguée. Et je sais que moi ça m'avait pourtant c'est un adjectif qui est très simple, fatigué. Et je sais que quand il m'a dit ça, quand il a prononcé cette phrase, j'ai senti dans le calme de ces mots la signification de ce mot, fatigué. tuganira ibintu nk'ibi akavuga ati se abangaba atese kuba tubivuzeho nitwe twababaye cyane no buri wese agira inzira y'umusaraba yanyuzemo nemera yuko umuntu wese wacitse ku icumu umurescape wese afite inzira yanyuzemo kandi burya ntabwo buri wese agira iyo yanyuzemo n'uburyo mubabazamo no kuba tubashije kubyibuka ni byiza n'abandi n'abankuraje kujya babyibuka bakabyandika. Hari ikiganiro mperutse kureba kuri televiziyo umunyamategeko navuga ati mujye mwandika kugira ngo niba Ines akeneye kumenya origine ye n'ibyo twanyuzemo n'abarumuna be bari hano bari bo bana banjye nabo bakaba bashagikeneye kubimenya nabo bazabyara bazakenera kubimenya. La traversée du génocide, nous devons effectivement nous en souvenir. Et nous devons en parler. Nous devons en parler parce que le génocide est en nous. Il est en nous par le vide, par le manque, par les pertes qu'il a provoquées. Le vide qui est en nous parce que les nôtres sont partis, ce vide qui nous habite, ce vide qui nous insécurise, ce vide que nous devons combattre au jour le jour et que, effectivement, nous devons essayer quand même de nous reconstruire malgré ce manque, malgré cette solitude. Nous devons en parler, nous devons effectivement alerter, combattre ce qui nie les faits, combattre le négationnisme qui est devenu à la mode des soi-disant journalistes d'investigation, les soi-disant scientifiques qui mettent en mal les récits des rescapés. Nous devons continuer à informer, à revenir sur ces faits
et en même temps à éduquer les jeunes pour que cette barbarie ne recommence plus où que ce soit. Abanyarwanda icyo kibazo cya jenoside kibari mu mutwe nta nubwo numva ari ikibazo gishobora kurangira nonaha. Ntabwo cyarangira. Ikintu kiri special ni uko nk'ibi tumaze kuganira ni igice cy'ibyo twabayemo, kuko muri icyo gice buri munsi habaga histoire ushobora kwandika mu gitabo umunsi wose. Nk'urugero, mbere y'uko uva aho wari utuye muri ambasade hari histoire yaho udashobora kubasha kubwira umwana. Noneho muri ambasade kugira i Butare kugira i Burundi niyo tumaze kuganiraho. Noneho hakaba nanjye wasigaye funze nkubitwa hariya, ibyo nabayemo nyuma yaho iriya minsi nabayemo n'ubundi buzima ni ibintu ntashobora kubasha kuvuga hakeka nzabishyira wenda mu gitabo. Hakaba utuntu tw'uduce nk'utwo, niho rero ibyo uvuga bigoranira nuko umuntu atabirangiza. Ariko nkeka ko ibi dukora byaba amafilimi bya kwandika ibitabo tuzabikora kugira ngo byibura abana bazatuvukaho bazamenye ibyo nuko byabayeho, bakure ku buryo bitazongera kubaho, bamenye kandi ko ubuzima bukomeza. Nkeka ko aricyo gikuru. Akundi